So narabibabwiye kandi nzahora mbisubiramo ntacyo ntazabazanira. Uyu munsi mbazaniye umugani mugufiya ushobora kujya wifashisha guhera uyu munsi mu buzima bwawe bwa buri munsi ugira umuntu inama. Uyu mugani uravuga ngo think twice before you act. Bivuze ngo jya utekereza kabiri mbere yo kugira ikintu ukora. Think twice before you act. Jya utekereza kabiri mbere yo kugira ikintu ukora. So uyu mugani ushobora kuwubwira abantu baba bahubuka, abantu bapfa kuvuga ibyo babonye, yaba umuntu mukorana, yaba mubana, yaba wa muntu ugusuzuguye, ushobora guhita umubwira ngo think twice before you act. Jya utekereza kabiri mbere yo kugira ikintu ukora. Aha ni nko kukubwira uti nyiri kirimi kibi yatanze umurozi gupfa. Yes, I think so. Nyiri kirimi kibi yatanze umurozi gupfa. Nyine amagambo menshi ntabwo ari ikintu cyiza my friend. Niba ushaka kuba utuje amagambo menshi hasi, ibikorwa imbere. Think twice before you act. Jya utekereza kabiri mbere yo kugira ikintu ukora. So uyu munsi tujya kwiga iki rero? Tujya kwiga amwe muri aya magambo. Tujya kwiga amagambo ane y'ingenzi cyane mu rurimi rw'Icyongereza. Ijambo rya mbere ni this, ijambo rya kabiri ni that, ijambo rya gatatu ni these, ijambo rya kane ni those. Aya magambo yose afitanye isano mu buryo bumwe cyangwa se ubundi mu buryo buri indirect. Iryo sano ntabwo turibona utazi icyo asobanuye. So hari ukuntu ushaka kubwira umwana ngo mpereza ruriya rufunguzo ruri mu rugi, mpereza iriya sakoshi, nta n'ukuntu umubwira ngo kura iyi sahane hano. Urumva ubwo buryo bwose uri kumurangira umubwira ngo kiriya, kino, biriya, ibi. Ubwo buryo bwose bubumbiye mw'aya magambo. N'ubanga aya magambo adahari mu rurimi rw'Icyongereza ntabwo twajya tubasha kwerekana ikintu ahantu kiri igihe turi kukibwiraho umuntu. Iriya nzu ni iyanjye, ntabwo nk'iyo ntero wabasha kuyivuga. Uriya mukobwa ni uwanjye, ntabwo iyo ntero wabasha kuyivuga utazi aya magambo. Koko aya magambo niyo twifashisha tuvuga ibyo bintu. Abantu rero mushaka kwiga kuyakoresha mu rurimi rw'Icyongereza uyu munsi ni uwanyu. Ariko mbere yuko dutangira cyangwa se dukomeza, ndashaka kuvugana ku bintu bitatu gusa. Ngiye kwihuta. Hari abantu mushaka amavabu yo mu rurimi rw'Icyongereza, amavabu y'ingenzi yose tugira mu rurimi rw'Icyongereza, ateguye neza, ameze neza, ari mu buryo wabyifuzamo, anasemuye mu Kinyarwanda. Aya mavabu ari kugura 2,000, yaba regular na irregular. Tukaguha list y'amavabu yose, utwandikira kuri WhatsApp kuri iyo nimero hejuru, tukayakoherereza mukishyura 07294012229. Nabwiye ko amavabu ni amagambo afasha kumenya Icyongereza no kukivuga. Hanyuma ikindi tufite n'ibitabo of course, namwe mushaka ibitabo byafasha kumenya Icyongereza minsi 30, cyangwa se ibitabo bigisha gusoma Icyongereza. Iriya nimero ni yanyu. Namwe mushaka kwiga biri private, duhamagare cyangwa utwandike kuri WhatsApp 07294012229. So ntabatindiye reka dutangire twihuse. Ijambo rya mbere dufite ni ijambo rivuga this. Mu Kinyarwanda arasobanura ngo iyi cyangwa se iki. Kurumva dushobora iyi nzu cyangwa iki gitabo. Bivuze iki? Mu magambo make ngiye kujya mvuga mbaha ingero twihuta. Iri jambo rya mbere this unyumve neza uko buri ibintu mvuga biba bifite agaciro kurusha ibyo nandika. Iri jambo this ni ijambo twifashisha iyo turi kugaragaza ikintu kimwe kituri hafi. Apana ibintu byinshi, ikintu kimwe kituri hafi. This is my phone. This is a book. Izi nteruro ebyiri. This is my phone. Iyi ni telefone yanjye. My phone bivuze telefone yanjye. This is my phone. Iyi ni telefone yanjye. Bivuze ngo ikuri hafi, uri gusa n'uyereka umuntu this is my phone. Iyi ni telefone yanjye. This is a book. Iki ni igitabo. Muri kumva icyo kintu? Iki ni igitabo. Bivuze ngo iyi phone ni imwe, iki gitabo ni kimwe. Bivuze ngo iri jambo this turikoresha igihe cyose turi kugaragaza ikintu kimwe kituri hafi. Ntabwo mbisubiramo nta n'ubwo iri jambo this nongera kurivugaho, kuko ndibasobanuriye ku buryo bwiza bushoboka utazabona undi muntu ubigusobanuriramo. Ariko muraryumva neza nimpita mbasobanurira irindi jambo rivuga that. Reka nze mbahe urundi rugero. This is my house. Iyi ni inzu yanjye. This is my house. Iyi ni inzu yanjye. Bivuze ngo murayegereye, muri hafi, uri kumutungira agatoki ngo this is my house.
ni bwo buryo iri jambo this turikoreshamo. So reka nze noneho mbereke irindi jambo rikurikiyeho rya kabiri. Ijambo rikurikiyeho rya kabiri ni ijambo rivuga ngo that. Iri jambo riravuga ngo iriya cyangwa se kiriya. Kanze mbahereze ingero nk'izo nabahaye. Iriya cyangwa se kiriya. I like that car. That is my wife. I like nkunda that car. Iriya modoka. I like that car. Nkunda iriya modoka. Yes, I like that car. Nkunda iriya modoka bivuze ngo iyo modoka iri kure yanyu uri kwereka umuntu muri kumwe ariko iri kure uri kwitunga agatoki uvuga ngo iriya. Iryo jambo iriya rero ni ijambo that mu cyongereza. That is my wife. Uriya ni umugore wanjye. That is my wife. Uriya ni umugore wanjye. Ego. That is my wife. Uriya ni umugore wanjye. So nicyo nababwira. So urundi rugero ndakamba rujya kwa nyuma. That is my family. Uriya ni umuryango wanjye. That is my family. Uriya ni umuryango wanjye. That is my family. Uriya ni umuryango wanjye. So murazi ko nyuma tuzatinze tugere ku rindi jambo rya gatatu. Ariko mbere ko tujya reka mvuge ku ijambo that. Iri jambo turigifashisha ku kintu kimwe ariko icyo kintu kikaba kiri kure. Igihe this iri ku kintu kimwe ariko kiri hafi tukigaragaza. Ijambo rya gatatu rero ni ijambo rivuga this. This biravuze ngo ibi cyangwa se ibi. Apana ibi. Nyine ibi ibintu byinshi bikuri hafi. This ni ijambo dukoresha tugaragaza ibintu byinshi biri hafi yacu. Urugero, these are my keys. Izi ni imfunguzo zanjye. Izi cyangwa ibi. Izi cyangwa ibi. These are my keys. Izi ni imfunguzo zanjye. These are my houses. Izi ni inzu zanjye. These are my houses. Izi ni inzu zanjye. These are my houses. Izi ni inzu zanjye. Bivuze ngo izo nzu ni nyinshi zinabari hafi. Ibintu ari byinshi bituri hafi dukoresha these. Iyo ikintu ari kimwe kituri hafi dukoresha this. Iyo ikintu ari kimwe kituri kure dukoresha that. Yes, nubwo buryo bigenda bikorwamo rero. So igihe cyose ugiye kwereka umuntu ikintu cyawe uzajya ukoresha this, icyo kintu kikuri hafi. Igihe ugiye kumwereka ikintu cyawe ariko ibyo bintu ari byinshi birenze kimwe biri hafi yawe uzajya ukoresha this. Reka tugere ku ijambo noneho rya kane ari naryo rya nyuma ari ryo jambo those. Number 4. Those ni biravuga ngo biriya cyangwa ziriya. Biriya cyangwa ziriya. Biriya cyangwa ziriya. Tujya kuri ziriya. Those houses. Ziriya nzu. Those cars. Ziriya modoka. Those children. Bariya bana. Those houses. Ziriya nzu are mine. Ni izanjye. Urenza aka kantu kavuga ngo those houses are mine. Wavuze ngo ziriya nzu ni izanjye. Those cars aren't mine. Ziriya modoka ntabwo ari izanjye kuko dukoreshejemo aren't. Those children are playing. Bari abana barimo gukina. Those children are playing. Bari abana barimo gukina. So nuko rero tugenda dukoresha amagambo uko ari ane mu rurimi rw'icyongereza. Ndashaka kuvugana nawe rero ukeneye icyo twita personal training cyangwa personal coaching mu rurimi rw'icyongereza. Abantu mukeneye amahugurwa mu rurimi rw'icyongereza mukamukeneye guhugurwa ukamenya kukivuga, ukamenya gukora ibizamini by'akazi, ukamenya gukora ama interview mu cyongereza. Hamagara nimero 0729 94 01 229
tugufashe bigishoboka utarabura amahirwe y'akazi. Turabakunda, mukomeze gusharinga no kudushyigikira. Ciao ciao.